ikaze mu kiganiro HILLWOOD ukurikira kuri Genesis TV gatatu umunani karindwi canal plus. Bon après-midi. Bon après-midi. Akazuba umuntu akaza akakubwira ngo urasa n'izuba, hariya barakubwiye ngo wowe ukuntu usa mana, nawe wakwireba ukabona koko hari ukuntu usa, kandi koko ukabibona ukabyakira nk'aho ari ukuri. oya bikaba ari n'ukuri. Erega buri wese agira ukuri akubwira nk'ibyo bintu kandi abimbwiye birashaka kugera ku kibura nta kindi ashaka ngo tujya muri negative ugakora na kana ashaka kandi wowe we ari kuvuga mu buryo bwo wenda ugakorana nk'ipfunwe ry'uko wenda rufite nkamukureshya ngere nkahita mbona ngo ariko nibundi nibyo ibyo wabonye bari ukuri nyine. Niyo ndi kuvuga ngo izi compliment ku byo gutaka umuntu ukabya gukabya tubikure umutake kubera ko umutima wakunze rwose uvuga ibintu byiza, ariko gukabya oya iyo ikintu gikabije kiba kibi. Reba hano nagize ikibazo, urabona ko wenda nko kwa mbere twari twavuze uburyo nyine twakuyeho stories za family, twakuyeho past, twakuyeho ex, twakuyeho akazi, twakuye nyine ibiganiro byose bitari related n'iyo mama turimo. None ubwo ngubwo nimba wenda ntagomba kuza kumuganiza ngo muganize ku bwiza bwiwe bwanshimishije n'iki byose ni ariko kuganira ku bwiza ntabwo ari bibi, gukabya nicyo kibi. Ubwo hari ukuntu bitewe na target wenda tuvuga ngo ndashaka kuza target wishyiraho target, nushyiraho target ugakabya nyine urakomeretsa umuntu usange abonye ko mubeshya kuko we ntago umuzi. Wibe ko ni umunsi wa mbere uyu muntu ntago umuzi, ibintu umukundiye wenda abandi barabimwangiye ntago aramenya ko cya kintu umubwiye kiri n'ukuri. Reba n'umubwira ikintu azi neza ko ari ukuri. Nk'ubu kazwa uti Dedi Neema uti igikara cyiza, nzabaza mvuge n'uyu muntu ariko afite akabazo nongera usubira nti uti igikara cyiza usedi igikara akubwire ngo yes kubera ko abandi n'abazungu. Amatama hari ukuntu umuntu agira amatama nyine ukabona afite amatama nyine oya bose ayoga ni mwayenda hari ukuntu ufite amatama nakora icyo bitama nyine ukabona ni cyiza gira gifite ibitama. Noneho wabimubwira ugasanga umubwira gute se uwo muntu mbwira uko uramubwira nyine ugasanga wamubwira ati wowe nta matama ufite yibwirire rad twacicetse kasi kumva bibaye wiyadi ndakumva bibaye bitubwire ukuntu wakivuga nyine yes urukumva nawe urabizi nyine ndaje kubivuga nyine uri gutereta kasira muratsa utici no mudu wo kabyara ko namatamo ufite ngo ari wawe actinga ko mutumye njye muri mudu yo gushaka uburyo mbivugamo neza kandi njyewe bitangira numvaga byari byiza njye nanjye kuvuga uburyo nyine ubimubwira kumugataho bituma byawe byiza ikumva ntabwo ukiganira nkigendera ndi kumwe n'umuhungu tuvuge ndayafite ufite ibitabo byiza oya wowe bazavuga ngo nta bitabo bana ya we kandi yarakuze bamugani bamwita cyabito gasira cyabitama nyine ugasanga wa mwana bise bihuza nuko nawe yagize ibyo pfunwe nda yuko yakoze bamubwiye ko afite itama binini wakabyanga kabyi usanga batamwita cyabitama bari mwiza bamwita amatama bamwita amatama ndamusoje amatama kandi nyamara njyewe nuko nyigize kuko usanga nk'umuntu urabizi ko kera amaserno ni coding y'ukuri umwana yabaga ameze akiri muto kibwa bagakecuru abantu nk'abo matama babutuyuba utuntu nk'utu tubona ni mwiza nyine ni byiza ariko nyamara ari imbere y'umukobwa ufite ibitama byiza oya ni gutya savuze ufite ibitama byiza umukobwa yatagira isura abagize oya yahita avuga ati merci buriya se rero uzabivuga iyi nito azatahaguruka aho ngaho yigiye ariko sadepa n'ubunini bw'amatama yego niwe kibazo ariko njyewe hari amatama kamwe ariko ntabwo wabivuga gutyo ngo wicare muri restaurant muricaye mubwire uti nishimiye ko wampaye no mwanya ufite ibitama byiza ariko data ntabwo ari aho ariko mva
gasebo karayigeze gukomoza ku kantu ngo hari ukuntu nyine uba watangiye ibyo uba watangiye umubwira nibyo bigenda nyine wamugani ibisubizo yaguhereza sibyo njye numva wazagereye ku gihe cy'ibitama cyagiye ushaka gumuha amabizi yo ku matama kamubwira uti none singeranye nayo nkubwiye ngo habara akatage kuko hari ikintu cyoroshye impamvu ndi kureba amatama nawe urabyumva gasiraho tuvuze gusoma amatama y'ukuntu biryoshye hakoze kuye urajimenge kwiva wongere noneho mubwira oya mu by'ukuri umuntu ubyibushye asa neza umuntu ubyibushye asa neza cyane cyane iyo utereta arafatika ni byinshi babenga ariko sadepa n'umuntu ibyo twavuze ngo biterwa n'umuntu nenge kurutsa gasera bibiri ariko ntabwo ari kumukira ejo haje umuntu hano ndamubwira ngo urebe sibyo ni ukuri hari ibintu ubona usigaye ngenda mu mwanya ko namuhobere nkumva ndiyo yego ari umuntu uhobera ukumva biraryoshye ari n'uhobera ukabona rwose nanjye ntabwo gasera ko numva reba rero nk'uko kujya gukomora umuntu nk'uyu wamutatse ukavuga uti nyine bitama byiza biheze gutera neza ni kimwe no kugira ibisusu ni ikindi iyo uvuze gutera neza uzavuga uti mu kihe gice cy'iburasirazuba iburengerazuba amajyaruguru cyangwa amajyepfo uko rero nk'uko gusubiza nk'uko ngiye mubwiye ikintu mfite ubugwaneza mfite nta bugwaneza ufite kuko ikintu cya mbere reka nkwereke ugiye gutereta abahungu batereta inama nabagira ni ukubanza ukiga umuntu ugiye gutereta ukabanza ukamenya defo oya tandukanye ushobora kubona ayo matama ari meza ariko afite complexe yayo byo kuba yafite wenda rero bamaze kumubenga kubera amatama wayavuga ukakuzaho icyo kintu cyo gutuma biba bibi kandi nanga turashaka ko biba byiza atagira complexe deja hari uburyo ushaka kuganira n'umuntu uwo ari we wese urabona iyo uhuye n'umuntu wari mwahura n'umuntu mu nama umuntu mu bukwe mukicara mutaziranye ntabwo mu buri kintu gitangira conversation kandi ugasanga mu urugwiro shaka ikintu kiza gutuma muza urugwiro kugeza igihe webwe umuntu iyo mwicaranye ari umuhungu cyangwa umukobwa mumaze kumenyerana atangira kukubwira defoze ukimubwira ngo wow urasa neza atagwira nsa neza n'ukuntu ubona ubu sinsa neza gute n'aya matwi urumva buri wese ahita akubwira iby'amabuto ntacyo buriya biroroshye kuri make up face biraza bikagenda uhita wicara akavuga nkagase ngo wow iyo kopera kwe n'amatwi mfite ahita akubwira defoze icyo gihe uhita umenya ngo mu bintu oya parabolique kera bahoraga bambwira ngo ufite amaparabolique ariko zimwe za test mubitaba parabolique cyane nk'umwana kwambwira so urumva umuntu ukubwira ngo amatwi uhita uvuga ngo uyu muntu afite complexe ku matwi mu bintu nirinda nazashyiraho comment tutaramenyerana amatwi kumbwira ati oya ute amatwi ntago ndi kwebona uteye neza ati nkagase ndavuga ngo nta gisusu ugahita umenya ngo igisusu umuhungu avuga ati wow ayo smart katakubwira ntago ndumubagara abandi bakunda abahungu bafite ibituza n'ikihe ugahita umenya ngo icyerekeye nyine igituza n'amaboko sinzakivuga iki bitabyishimira nze kubera ko ari njye babwiye ko icyo ushaka ko bicana so ibyo bintu you have to be careful mu bintu wakwitwararika mu magambo usubiza uwakubajije waba utereta cyangwa ubatereta kugira nuko nguko nyine iyo mood turi kujyamo kandi twamaze kuzana nyine mood nziza yo gushaka umuntu uramutumiye byanze kuze mwaracatinze cyangwa mwaravuganye kuri hano hari ikintu niba mwavuganye ikintu cya mbere nzi ushobora kubeshya umuntu ariko harimo abantu utabibeshyaho ariko abantu benshi biroroshye kumubwira ngo ufite ijwi ryiza icyo kintu kugitangira cyakuranira ariko ntumubwire ngo useka neza kuko wowe ushobora gukunda igitwenge uburyo sound y'igitwenge undi we bakaba baramubwiye ngo abaseka neza ni abafite mu kanwa hasa gutya abaseka neza ni abafite amenyo ameze gutya abaseka neza ni abameze gutya ugasanga we afite iyo complex ugomba kwirinda niyo mpamvu navuze ngo kwitwararika ni ngombwa ariko guhura n'umuntu kuba yemeye kuza tangirira aho ngaho kongera akanuza kambaho nkumva ukuntu bimeze niba nabyibagiwe aho kose rero uri bibi kuribe
urwiba nkumva ibyo bintu I told you ntabwo twigeze tubivi twarabivivye ahubwo wowe ntabwo wari uhari nyine ubwo naraguruka gasaba nyine hari ukuntu nubireba urasanga ari abahungu batereta n'abakobwa bateretwa cya kiganiro ntabwo tujya agaciro usanga ushaka ngo arase ku ntego mujye mugendana kandi no kugendana ntushaka kureba etape par etape y'urugendo rwa relationship urashaka kureba niba ari twagiye kureba Bruce Melody ari kuririmba na Shaggy muri Amerika ubwo nako ngako ubwo target y'ikintu uzibuka ni Bruce Melody uri mu bitekerezo byawe ntabwo ari partenaire wawe ibyo ntabwo uzabyibuka ariko nushaka guha agaciro inzira yose cyangwa se urugendo rwa relationship yawe yo kumenyana n'umuntu kugeza mubanye uzaryoherwa uzabonamo ibintu byinshi utaruzi nibwo uzamenya umuntu muri kumwe ninde ibyo abivuga bivuye ku mutima ibi ngibi ni byenda gusetsa ni comedy ibi ni serious ibi ni ukwiganirira uziko usubira inyuma ukavuga ngo harya runaka yari ameze ate dusohoka ukabyibaye ukabona uzi impamvu byibagirwa wagendaga wowe ufite ibyawe noneho ibyo ari buvuge ntabwo byitayeho uzi ko umuntu wajya kumutereta reka bayi ukuntu ibintu bisekeje umukobwa uramutumira ugiye kumutereta mukajyana we afite ibintu azana mu mutwe akicara aho ngaho ari byo arimo akaza oya ntabwo bitegereza ubyicaramo ukarinda utaha ari byo uri kuviva nawe muhungu ukaba uzi ko ibyo wateguye ari byo ari kuviva nawe kandi akaba azi ko wa mukobwa ibyo we yaje yateguye ari byo nawe uri kuviva mukabusanya namubwiraga gutya uti njyewe uti n'umwanya namuhaye undi atari ko umwanya njye sinabaga mpari umwanya se hari harimo iki nta kintu wavuze undi ariko nari mpari nose n'ukuntu wowe ntabwo wavuze ngenda navuze wowe mu bintu wavuze ko ntigeze nkuba nubwo wavuga ariko wavuga mudahari ukibaza what's going on dukeneye kubaho moment isegonda ku isegonda muri relationship ukaba muri present rero nk'abasore rero uko twitwazira cyane ko gutereta kuri ubu ngubu ari kuvuga ibintu reka nkwereke wowe wandikiye n'umuntu wandikiye umuntu kuri statut ye cyangwa se uramupostinze cyangwa se umwandikiye kuri WhatsApp uwo wandikiye ari muri toilette undi ari kurya cyangwa se araryamye cyangwa se ari mu kazi ni ukuvuga ngo ya message wowe wohereje nta gaciro ifite mu gihe atari muri cya gihe yicaye nyine ari muri mood yo gucatinga nawe uri muri mood arabyumva abyanarize abashaka gusubiza asibe abanze abitekerezeho ajye muri mood yabyo agusubize mu gihe rero uwicaye ahantu ashaka agize ngo hi ukahita usubiza hi okay nabuze ibitotsi reka mpe gucatinga ariko anatanda ibitotsi nibiza ndasinzira turi gucatinga cyangwa se nicaranye n'abantu mpe gucatinga gusa uranyandikiye ndagusubije ariko mood yanjye ntago iri hari icyo kiganiro ntago umuntu azakibuka ukeneye gusiga icyo bita umukono cyangwa signature mu buzima bw'umuntu mwahuye so izi kompliment zo gukabya oya icara ubona umwanya niba ufite amasaha abiri nta mpamvu yo kuhura nawe ugomba gukwitaho ko uri mwiza urahumura uratanguranwa nandese arahumura wabyumvishije akubwira amagambo mujye mutetesha uteye gusa muri iyi minsi ngo asigaye bavuga ngo bije gihe urabona ukuntu ibintu nk'ibyo cyane ibijambe urunyanya ibintu nk'ibyo bazamara bijyanye abafite urunyanya usanga harimo kameme ntabwo ari ibyo byose ariko ukazagenda si igisupusupu ariko rero umuntu twishaka nka urunyanya ngo wakomera bunguri ego ko bitashyira muri kadire ya kwa kundi babiyangiye ntabwo like jewe ngendereye ko aseka ariko you have to understand hari ikindi kintu mugomba kumva mwebwe mutereta mbere yuko murindira kino gisubizo cy'umukobwa ujye ubanza urebe nimubwira ngo uteye ubusambo wowe ubanza ubyanarize umuntu aje ukumva uricaye wowe pore ukabona umuntu arakubwiye ngo pore uteye ubusambo watekereza iki wumve ngo uko message iza kukugwaho igutunguye utabyiteguye nawe ni kwimugwaho kandi abantu niwo wumve amarangamutima na mood urimo wumve ko wayirimo kuko ugomba kubanza ukamezi nibyo ngiye kubaho urugero umuntu murahuye n'ubwa mbere example sibyo
cyangwa se n'ubwa mbere ko musanzwe muhura noneho ukumva ukuntu odeur ahumura ukumva arahumura neza wihuba kumubwira ngo urahumura neza banza ube careful urindire uze nujya kumusezera wumve ko yongeye guhumura neza niba atari ubwa mbere n'ubwa nyuma muhuye urindire muzongere muhure nimujya muhure mubwira uti uhumura neza abwira ati buriya se uti yes n'ubushize ufite reference hari ahantu byongeye ntago uhubutse ariko njye nuzi ukambwira uti uhumura neza ndabanza mvuga n'ibyo kuko ntago uwo muntu uramenya ko yanariza ntago uramenya kapasite ya IQ yiwe umenye ngo uhumura neza avuga ati uyu muhungu akunda abantu bahumura neza kandi parufe nayitiye avuga ya merci ubu utahumbwe ngo duhure kuko ya parufe wajya kubwira ngo amutere cyangwa yarashize ntabwo azemera ko muhura kuko yamaze kumva ko we azajya akoresha ikintu cyitwa guhumura neza kugira ngo akurure amazuru yawe nawe akugereho so nawe ugomba kwimana sinye z'amarangamutima yawe ako kanya kuko umukobwa iyo akibona target y'amasinye amarangamutima y'umuhungu niyo agufatisha akakwereka ko ahumura neza akavuga ati nkunda wambaye neza njye nkunda abakobwa bambaye neza ahita avuga ati ikintu cyose igihe nje kukureba ndashaka bino kugira ngo nzabone kimwe arakoresha nyine za ntwaro nawe rero numubwira ati urasa neza arakoresha za ntwaro noneho urukundo nyarwo ushaka muri relationship rubure uzabone bya bindi bizarangira ya marangamutima akomeretse uti ngende munaga bijyamo yari yujuje bya bintu nsaba guhumura twose mwaratikinze ariko for nothing so be careful wicare muganire ibyajwe umvaga kuri telefone wumve ko rihuye na ryarindi hari umuntu ujya kuva kuri telefone bitewe uzarebe ijwi ry'urukundo riratandukanye muricaranye bwa mbere akicara wumva bivuga kimwe kuko abakiri muri iriya mood uko mugenda mumenyanira hinduka none ukamenya mood ye avuga gutya aganira n'abantu abaserveri basanzwe basubiza kuko uyu ubwira umuserveri bagasira baze kubavugisha ku muserveri nge biragoye ko niyumva ngo menye ijwi ryanjye kandi niryagasira ndibashaka kumenya umuntu akamubwira ngo murafata iki bamuhaye iminota akubwira igifaransa arimo jambo akavuga ngo yego iyo uwo muntu ntabwo ushobora kumenya ikintu avuze noneho iyo bije ukiza guseva atavuga merci akubwira bon appétit akicara akahita akata ngo we wumve niba nubwo arumva sibyo so you have to be setwaye mwa nyine bibaho Harija musohokana tutari kumwe so uko se ndabeshyeze gasira wibuke ko nabonye award muri acting I'm a best actress people choice kandi ko turi gusohoka hari ryo bihe niko nakoze wanabonye umuntu bwabyo atari we muri kumwe wamubonye ariko uyu muntu ni mwiza wituhinduka nyine atajya kwitwara nkaho nyine aribuze ngo uyu muntu ugomba kuba careful kugira ngo umenye izi grimaces ze umenye ukuntu yitwara mu bintu urebe noneho iyo mujye kuvana kubwira ngo atagira ngo nta nundi muntu arebe arakureba gutyo kubwira oya twe njyewe nyine ukuntu mbibona wenda we sinzi ukuntu wowe ubibona gute wavuga vyawe nta kibazo nta kintu wumvishe ubwo ze gasirabo yabakubwiye iki ugomba noneho yuje ugasanga ahantu ntumubone mutari hanze iyo mwasohotse character gasirabo yo gusohoka itaruke na character gasirabo y'abandi mwicaye mwenyine ya baba I know ngoya zikora kubwira ngo cicikari kumbanza ndagisoni oya ahubwo ararakara iyo muri kuvuga yajya kuvuga ukamucamuja mugakoze bavuga akagenda arakara ukaza kurangira ya story ayiraka kwa kundi kwitwararika mugani bihari birazi sibira kuvuga ngo itwararika nitwo nitwararika so hano rero ugomba wa mwanya afashe na wa muntu ari wa muntu nta kiganiro afite ari nawe ntacyo afite ikiganiro gihari ni bwa mbere mwahuye ukabanza kuki mutamupoze ngo mbwe uti cyaje tuvugana kuri telefone
urumva uwo mwavuganaga ameze nkanjye akubwira ati oya biratandukanye cyangwa wowe se urabibona gute noneho muhera aho ngaho mwe kwinjira muri famille mwe kwinjira muri bya bintu byose muhere ku kantu kari aho ngaho mbona nimero zawe bwa mbere nari nagize ubwoba bwo kuguhamagara kubwira se kubera iki ubwoba ntabwo nkanganye ntabwo agenda gufungukira noneho umenye komprime uzatanga izarizo ari gufata amasomo kandi azanyishyura ngewe ikiganiro ndakirangiza ay'ubutaha ntabwo azayabona ko ndi kwandika wabigenza ute igihe ubangamiwe n'ibyo uri kubwirwa uraceceka ukarindira ko ubara amasaha kuri ubu ngubu uhita ubivaho rwose ukanigendera muba muri kuri chat abiki muhora kangahe yaho ngiye mfite n'ikibazo abantu b'iki gihe date yanyu how do you date ngo ansanga mu rugo oya aramezo se bibaho b'iki gihe barakubwira ngo bafite akayanga iri muri za 35 ariko iyi ntabwo ari dating oya ntabwo murafata umwanya ngo muhure nyine first chat yanyu ni first chat real chat nyine ashaka ngo usange mu rugo dukore bya bindi ya chat nyine ngo nta bindi ashaka niyo mvuga ngo imyaka niyo abana b'iki gihe dating ni kuri telefone baracatinga bakajya kuri telefone bakavuga dore ko kuvuga bisigaye byarabaye ubuntu barangiza bakaza kujya kuri video barara kuri video bibi wanjye amaso yaba yasinziriye kabisa deja niyo shize kuri ndabyanga umuntu yanshizeho kuri video call mbona urutwe rwanjye riri complexe mbafite ibyo nyine kwireba None ujya kureba mugenzi wawe wireba aho gasira uyu munsi njyewe nawe none muri studio tukirangiza urajya kuri korane najya kuri korane ndeba icyo gitwe cyawe ujya kureba umutwe wawe kuri video uzi ko mfite amatsiko kureba uwo mutwe ntabwo ukibirebe iyo wagiye ndamwifashishwa ngo dukore video njyanga ntabwo murayibona ese ni umutwe wumisha uyu munsi turayikora turebana ndeba umutwe cyane nkabona ushaka kumanura screen yawe kabari kajya hasi nyine kajya hasi ko still ubure ani kuburi kureba ndakazamura nkanza nkabazita ubwibone we nireba kureba wabagaye noneho rero ab'iki rero niba benjoyinga umutwe waba babareba urumva reba ya mudu oya reka mworohereze mudu yawe reba abatipe bazaga gutereta bafite ibitwe binini nyine ukakira mwicaranye noneho nabo ni kuri kiriya nyine ni kuri abakibona uzise ntabwo byumva niko byumva sinagize izo relation ziza complexe sizi no muri complexe y'igitwe kinini bose iyo urebye gutyo wari ufite igitwe kinini ahandi gatoya ariko iyo kuri telefone yaje bwakahita aziza telefone kayite ngatanga parfois nkayikuraho atamwe reka duhamagaye kuri audio nyine oya ufite isoni oya ni ukuri n'isoni gasira ni ukuri ari isoni ni igitwe ngende shaka kuza gukoresha telefone yawe tukareba Ndirimo nijojo. Betra. Reka turebe igitwe ariko ni kinini re. Ku screen gisunze di screen gisunze umutwe munini. Urumva rero izi umukobwa bibazakomerwa mpaka kuko generation niyo video ko n'umutwe nawo ni ukuvuga ngo generation y'iki gihe rwose ntabwo byaba ikindi wara kitava bose muri video ni iki muri video ikindi bakora so wenda par exemple amazi igihe mutabonana n'icyaha akubwiye ngo singuheruka ngo reka ndebe ngo nyine uvuga se ndamwereka gute nyumva biri uyitereka ari ukigira inyuma akakubona iyo ide ntayo iyo ide ntabwo nizi yitekerezaho aho twari direct after akazi uyitereka ari ukigira inyuma nka miriwari ntabwo iyo ide nigeze yitekereza mbabwije ko bitari byo kuvuga ngo ni blague ntabwo iyo ide nigeze ugira urya ngira gutya ukatubona ntabwo ndi bufite ukuntu mwereka ndakwereka iki none ukatubona ubaye none y'igikuru nayo ndi kumwereka amaguru kandi nshaka ko nanjye njyamo nyine wese ariko nababwira ko abantu bo muri abarufa muzadukoresha ibintu bidakorwa
ubwo mbese ndeba ari guswagwaringa ari kubikora mpita nyikupa reba amaguru munsi y'ikirenge njye mpita nyikupa nkambwira uzashake duhure undebe niba ushaka kundeba tuvugane nyine tukavugana uzasanga mfite agatwe gato utitaye ku gitwe kinini ubona mfite wasanga nabyo bimashaninga rero icyo kiri kureba nako ako daya please ndaza kuririmbira neza gasirabo icyo kiri mu bintu bikubangamira rero ibi nyo ngo kuntereta kuri telefone biragoye kwa gasirabo hari abantu tumeze gutyo none si ikoranabuhanga kuri mu mihigo y'igihugu no ku isi yose chat kandi nshaka ko tuvugana chat mbona ujya gusubiza hashize umwaka ndabanza nkabwira pole ntifata ka video sijuje ntifata ka video ariko kuri nyine hano wabanze kueditinga ugashyira muri chat then mu filters zose agahanagura ibyo ngibyo urakabije naho video si byo kandi abayitambutse yigendera gutya ni filters nyine sinjye wamazwe tu video wohereje turupaya baje kujya gukoraho barambenze nawe sibye Ese wumvaga video ngewe je prefere ko ujya kuri video call kurenza uko uri bu recording ukatumuha kuko aradusigarana ariko video call birarangira basi niduhura azahura nyine usanga nawe umuntu washyizeho ibirungo ntabwo bishoboka nyine ni ikibazo yaranze tekinoloji ntabwo bumvikana nicyo kintu kasere batumvikana kandi tekinoloji iri 100% nyine ndacyabyiga ukuntu nyine hari kuviva muri iyi monde y'iki gihe abantu bo muri analogue mwavuye muri analogue mudashatse ni ukuri mufite ikibazo kuko akoreza umutima ukabase bivuze ko nkunda cyane agankunda nyine kandi umutima ni umutima ni emoji kuko hari ijambo ndagukunda I love you ntago risimburwa na emoji nyine hari ukuntu yashaka ni nako ukunda umuntu ukabizi ngo uriya muntu yitwa Patrick ariko wowe ukamuhimba sheri icyo gihe rero ugomba kurindira wa muntu akakubwira rya jambo ndagukunda ubundi akabona gushaka ama emoji hari ama emoji burya mwumvikanaho ku buryo umuntu yohereza emoji ukatumenya ikintu avuze ni amarenga ni uburyo bwa communication ko mu marenga ubwo rero nabwo ugomba kubwiga ku muntu runaka kuko ukuntu abantu bafata nk'umutima w'umutuku n'umutima w'umweru biratandukanye ese wa mugani ubururu umweru yes nyine kuko bwa ugomba kubyiga ubururu nuvuga ibiki igihe bitandukanye ni nkuko umuntu aguha nk'indabo z'ubururu nako wazi ko ina ntago zihaba dise ariko kandi nziza ariko twebwe turazigira muri studio turazigira so ibintu rero bibangamira umuntu byakabaye byiza ubibwiye umuntu nuko mu kinyabupfura cy'umuco wacu abanyarwanda ntago tuzi kuvuga direct so bisaba ko bigutwara igihe noneho benshi uzi ko umuntu agira ikintu kigakubangamira bikatuma umwanga cyangwa ukamubenga yagombaga yari kwikosora noneho mukabana kubera iki wa muntu nawe yibwiye ko bya bintu biri propre kubera ko yahubutse ntiyabanje kukwiga twige abantu tugiye gutereta nabo n'abadutereta tubige noneho tuvane ikintu kandi kigwanga mubwira uti ibintu byo kumbwira ko ndizuba byihorere mbwira ubwiza bwanjye ubona cyangwa umbwire target yawe nyimenye simple ese hari igihe bitaba ngombwa ko uvugiraho ibyo utekereje niyo byaba ari ukuri yego hako mana yanjye nk'ibihugo hako guteta mwahize ngo biroroshye umuntu ari hari ikintu ubonye cy'ukuri ajeje kugutereta wenda no mukobwa wamwishimiye uramukunza araje aricaye hariya cyangwa ukamusanga yicaye mukaganira yavuga ukumva aranuka mu kanwa wahita umubwira ngo cece kuranuka mu kanwa yaje yitungurusumu cyako ni kezi urakazi rya ariko ntizi yaje yirukanka yaciye handi ya transpire oya aho twareke yego hari ukuri kutari oya kuri wowe ni wowe uriko byumva icyo kintu mukibuke aravuze iyo wariye iyo ya pore yavuze tungurusumu cyangwa se igitunguru ni wowe wabiriye ntabwo ushobora kumva ko ari bibi kuko wabiriye ubikunda biri muri wowe ariko mugenzi wawe utabikunda niwe wagusubije ushobora kubimubwira ni bibi kuri wowe utabiriye utabishaka ariko kuri we ntabwo ari bibi nta n'ikibazo kuko buri wese arabirya urumva ushobora guhubuka kuri wowe nubwo ari bibi impamvu utari byiza kwita ubivuga ni uko kuri we ntabwo uzi uko abifata
ushobora kumukomeretsa bitari ngombwa. Niyo mpamvu baravuga ngo ugomba kwitwararika ukirinda ubangamiwe kugeza igihe urebye igihe cyiza cyo kureba cya kintu. Ese aje cyangwa se abiriye aho ngaho mu biryo asabye, usanga hariho salade y'ibitunguru bibisi. Mu gihe yabirangiza wowe ukahita uvuga uti ukahita ubimubwira, wakahita yibaza se uyu muntu araneniye, ubu se yampamagariraga iki, wese ntabwo arya ibitunguru, ugasanga agiye muri mood itariyo. So you have to be careful, ukareba igihe uzamubwira uti bazi ko uti njye ntago nkunda ibitunguru ntubishyireho bibisi, uti ntago mbikunda, uti I'm sorry njye ntago nkunda ibitunguru bibisi, impamvu nabikunda nyine oderi yabyo ntago numvise ondenga neza. Rero wakadavuga ngo yangume ibintu ngo nanjye ukure ibitunguru, ukamenya uburyo we introduce iki. Ariko niba aje yifite ka kuya kiwe nibiki, urumva ni procedure ndende za muganga. Ibyo rero n'uhubuka ukabivuga. Dore hari ubivuze uwo muntu aranuka, wowe ukabivuga uzi ko akunukiye, ariko kandi nawe kubera ko bikuriho ntabwo wabyumvishijeho ugafite. What will happen? Azahuza ngo uturanuka, ati uretse gato, ati wowe uzi ukuntu umeze. Hari n'ushobora kukubwira ngo uranuka byo kwidefanda, utanuka avuga ati uti njyewe uti wowe wiyumvishije kura ko utabizi ko batirago yumva uti nyine nta wiyumva, akahita agukubita icyo kintu. None ukibaza umuntu uje gutereta umubwira ibintu bibi. So you have to be careful. Rero babyabayeho uranamusikwa ibarahuye nyine n'abantu babahuje n'iki nyine n'agafoto akamwereka agafoto, none bahuye ati uri mugufi kandi sinkunda abakobwa bagufi. Ubwo ibaze umuntu mu gihura bwa mbere n'iki arangije ahita mukasa. Mu Kinyarwanda abantu nk'abo tubita gushyanuka. Reka abahungu babwire kano kana, uzabwira umukobwa kumukunda niba ari ibyo kuri koko, niwongere kumubwira ijambo ndagukunda umusezera cyangwa umusuhuza, urebe ko we ubwe nawe azastrugglinga yicara kubwira ngo duhura kubwira ati uribuka umbwira ngo urankunda, nkakubwira ngo ngiye kubitekerezaho, maze kubitekerezaho ukavuga ati wabitekereje gute, maze gutekereza ku muhungu ukuntu nkureba ibyo umbwira ABCD nibwo uzamenya icyo gukundi. Ibyo bizazana no kuri nasanze nanjye nagukunda, umubwira utoke none urukundo tujye gukundana mu nuruye murushake murutereka aho ngaho arirwo mukundanamo. Wamukura izo umuntu uzabikubwira bine. Ariko mu by'ukuri ubwira umuntu ko umukunda ukamushyira kuri pressure kubw'inyungu zawe. Ariko hari abantu bamaze kubisobanukirwa ko gukunda umuntu ari inyungu zabo, ku buryo nta muntu gushyiraho pressure, kandi nawe ntugire umuntu ushyiraho pressure, ukajya mu rukundo uzi impamvu kugira ngo urye mu bikorwa. Yego. Ni ibiki ukwiye kubanza kugenzura mbere y'uko utanga igisubizo cy'uko wemeye ko agutereta? Kigenderaho ni ibintu ukwiriye kugenzura. Ibibazo byose ni pure, kuko aje kumva ngo nawe agenda bigendere ari ukuntu hari ibintu bino gihe cya Christmas, ariko it's not a reality. Biterwa n'umuntu, kuko ngiye munsi nabikubwira mu kiganiro biri aho ngaho gutyo gusa, ariko ni ibyo ugenzura. Satisfaction, ese ndanezerewe nyuzwe na buri kimwe cye? Oya, nta muntu ushobora kunyurwa muri iyi serega, unyurwa kubera Imana yawe. Kuko icya mbere unyuzwe ntabwo wajya gushaka urukundo. Urukundo no kuzuzanya. Hakabaho manipulation. Ese ntiyambeshye nkaba mpagaze ko bitari ukuri, ubundi se buriya mutambeshye tuze ku rukundo. Ikintu uhagazeho ni igiki? Mwarakundanye, ni mumpa ama example mumbwira ikintu cyari kiriyo, ariko se muramikiye ko nta n'icyagizweho. Gusa warizeraga kumva nyine ibyo akubwiye n'ibyo ukabigenderaho, nyuma ugasanga si byari ibyo wagenderaga mu muyaga. Ariko muzi ko ibintu bababwiye byari umuyaga n'ibyo mwababwiye byari umuyaga. Uzi ko buri muntu uretse gukora ku nyungu zawe uvuga we ko bakubeshye, ariko ntiwibuke ko nawe wamubeshye. Ariko muri cyo gihe nabaga namukunze, umbeshye ko nkunda nanjye nkubeshye ko ngukunda. Hari uburyo nabaga numva, ariko urukundo rutagira intego rubaho.
afite ikintu kibaho nicyo cyonyine kiba kiburamo ariko ntabwo ari urukundo nyine niba ndi kukubwira ngo iyi ni manipulation wowe ubwawe urabanza ukimanipira ukabanza ukibeshya uriya mukobwa ndamukunda uriya mukobwa rwose sinzira ukabanza ukabyibwira ukajya kubimubwira nawe yabyemera mukarara noneho ikintu kinsetsa umugakura rudasinziriye abantu bakundana mu minsi ya mbere ntibajya basinzira ntabwo bajya basinzira noneho nibwo mubura ibitotsi none se ubwo iyo batarakundana ubwo nyine wowe urabanza ukibeshya ngo nkunda abahungu b'inzobe nkunda abakobwa b'inzobe ukabanza ukimanipuletinga ariko mu by'ukuri nta hantu handitse yuko wowe ukunda b'inzobe cyangwa b'ibikara wowe igihari ni uko muri wowe Imana yashyizemo urukundo rwo gukunda mugenzi wawe uko yaba ari kose ukagira bimwe mwumvikanaho mukabishyira mu bikorwa ibindi ni manipulation yawe ubwawe ni manipulation y'abandi nk'ubu nkaza abana wowe ugomba gushaka umugore w'inzobe nkakumanipira nawe ugashaka uw'inzobe ukimanipira nawe ukamumanipira kuko uti ngewe nkunda b'inzobe kandi uri inzobe nawe akahita yimanipira ubwo ndi inzobe barankunze ariko kandi ntago urukundo rufatira ku nzobe ku isura cyane cyane turibesha cyane wayi kuki nkwiye kumwemerera nuko hari umuntu mugomba kugendana mu rugendo rwo gukundana ntabwo runo rukundo ntabwo ari urwo kwikunda kandi ariko rero harimo no kwikunda gute se kandi ukuntu umuntu aba yikunze icyo umukundiye ni serivisi ushaka ko aguha ziri bunyure wowe udashobora kwikorera ariko kandi ukazimuha nawe umukorera serivisi ubwo se ni manguye oya nta manguye wowe uratanga serivisi kugira ngo za serivisi watanze ukuremo umusaruro wa serivisi zawe utanga serivisi mu kurisivinga serivisi nta n'ikindi kirimo ngaho bitekereze mbwira ikintu cyatuma umwemerera kitari ukubw'inyungu zawe ni inyungu ari inyungu ze ntacyo tuyishake mu rukundo ntayihari buri gihe ni inyungu zawe nimukunda ndarimukeneye wenda cyangwa se oya gasira reba urukundo rudefinise bya bintu byose by'urukundo uraza gusanga hari ibintu umukorera wowe bitari inyungu zawe ni inyungu zanjye kuko mbimukorera kugira ngo nanjye nze kuri se oya iyo ukoze cya kintu iyo we ari gusubiza no ansa niyo wowe washakaga niba ari umugabo akaba avuga ngo ngiye gushaka umugore ambyarira abana inyungu ni izo kuba mubyariye ni ahantu ashaka kubiba ngo imbuto ikure izibiye arabiba amubyarira kuko we ntashobora kwibyarira none se ubwo akunze wa mugore arakubwira ko agukunze aguterete kugira ngo abone wa mwana niba ari no kurya akantu muri ya sisiteme ntashobora kukirya wenyine birasaba ko habona ukarebwa ni ya matama twavugaga bizu you cannot kiss yourself so byanze bikunze kumusoma feedback y'amarangamutima aryoshye ni wowe ntabwo ari we afite amatara manini afite mato ngaho nimumbwira ngaho mbwira ikintu uza kuvuga ngo hano ngo niwe wakunze ni wowe wikunze ariko noneho umubare w'abantu bose uhitamo uwo biza kukuryohera mu kwikunda ukahita ushyiraho kriteriya inzobe muremure bya bintu byose kandi nabyo bikarangira ubonye ariko ubundi birebire bumaze iki wahora n'abavuga ari byose ugasanga ni mindset manipulation nese nimba koko aba ari icyo kintu aba yakunze n'iki ni wowe wikikundiye ntabwo ari wowe gikunze urumva rero urindira igisubizo we ashobora kwicara wowe ukamubwira uti ndagukunda uri kuri pressure kugira ngo ubone resultat z'ibyo ushaka nawe rero yagiye gutekereza kuko ufite inzara ufite inzara n'inyota ya bya bintu ushaka none nawe akicara akareba niba nawe ari bugire ikintu agukuramo iyo abonye ntacyo arakubwira ngo hoya kubera ko inyungu zawe wazibuze ntabwo ari ubwo umuntu naramukunze ikibazo mugenda vuba ariko kugeza 1,000% wowe wamaze kwimanipulatinga wibeshye bya bintu byose burya kuri buri uwo ari we wese byakunda uwo ari we wese ufite iterisi ushobora kubyara yakubyarira uwo ari we wese ufite hano nta muntu agira itama ryaba rindi ritoya sema wasoma ku kibazo ni iki kwibyo beze n'ukuri
iyo twayimaripiye mu mutwe twarishize twarashize niyo mpamvu mbona hari ukuntu umuntu yicara ukavuga ngo mwagiye muvuga ngo ni mwiza ibintu nk'ibyo ukavuga ngo uriya muntu ni mubi sibyo ukaba ari kunsorezaho kubera ko uba utarigeze ubisetinga ngo wimanipuletinge kuri wa muntu hari ibindi wimanipuletinga ubona ko wa muntu ari mubi iyo noneho ariko kandi burya ubona ari mubi by raporo ya settings washyizemo niba mu nshuti utamubona ko ari mubi mu nshuti kuko iyo uhitamo inshuti ntabwo ureba uko basa ariko iyo ugiye gutereta ku bikunezeza ku nyungu zawe urabisetinga noneho umuntu niba ari ubimumenyere ubona atari mubi wandi ari mwiza ubona turiya mukobwa ni mwiza uko umenyere utangira kubona ko ubwiza ari ibintu biri normal cyane wagiye kuvuga ndamukunda nkunda ibi ngibi byiwe kandi ibyamere yashize igihe biba normal ushaka cyaje uti atariko kera ari mwiza ugashakisha gusa byagiye ngo n'ubu ni mwiza ariko kera kubera iki kera we ukibeshye kuba exe ko bibaho iyo umuntu mwatandukanye kabona mukundiraga harya mugahura none ukabona nta n'icyari gihari nyine ni wowe manipulation yawe ni wowe wabwiye amaso yawe wowe waribeshye wowe wemeje amaso yawe uziko ari ibyo ko nari narihenze ariko kandi ni manipulation wari warihaye cyagiye bivuze ngo ibi byose rero ntago wakabaye ureba ngo uyu ni gutya na gutya na gutya ugize amahirwe ugasanga izo nyungu zawe ushaka kuri we zihuye n'inyungu nawe gushakaho mufata decision and we will get married yabyabaga gutyo inyungu nuko ngwere umugore iyi answer yanyu rero ntibe pressure kubera ko inyungu zawe ujya urindira na mugenzi wawe banza kubonamo inyungu kuko iyo afite agaciro kuri wowe nawe akakubonamo inyungu uba agaciro kuri we inyungu naramukunze cyane yarananiye oya narikunze cyane arananira narikunze cyane nshaka kumubyaza umusaruro mu nyungu zanjye oya ntabwo ari ukugukunda akwemerere anyemerere nk'uko mbyumva kugira ngo mukoreshe uko mbishaka uba ushaka kumukoresha uko ubishaka ntabwo ari uko uba umukunze kuko nawe amaze kwikunda yabonye ahandi hantu ari bukure inyungu zitari kuri wowe kuko wowe ntazo yabonye that's how it is iyo niyo reality turindire bitujyemo turindire hari icyo mwongera kuri answer kurindira bikakujyamo icyo mbonyemo ahubwo nanone ikindi kigenda no kuri za answer mu biganiro tuba twagiye kuganira nabo bwa mbere burya ntabwo twibagirwa ubwenge kuko wamugani hari ukuntu nshobora guhita nkubita ikigambo aho ngaho nkahita nsanga nishe ahubwo n'ayandi yose nari gukurikizaho ukunguka bizeye ko abantu bose wenda twazinjira muri relationship hari ukuntu kwina bivuga na gahinda kaba gakomeye tuzagaruka yewe turaba abantu bakuru mukomeze kuryoherwa n'ibiganiro Genesis TV yabateguriye ciao ciao Genesis TV, the center of happiness.